banje kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Imana ibahe umugisha. Reka mbahe ikaze hano kuri Ivona TV. Abambonye bwa mbere, amazina yanjye nitwa Ivona Iyakaremye. Mureke dushime Imana yaturinze, tukaba tugeje amasaha tugihumeka, kuko ari benshi babyifuje ariko ntibabibonye. Mureke tuyizamurire icyubahiro, Imana yacu iragikwiriye. Muri aka kanya rero tugiye gukomeza ibyigisho twatangiye, ibyigisho byo gutsindishirizwa, aho turi kureba uburyo umuntu yacumuye ariko Imana ikaba yifuza kugira ngo imuhe ubushobozi bwo kuba kudakora icyaha cyangwa bwo gutsinda kamere idutera gukora icyaha. Mbega Imana yashaka gusubiza umuntu ubutungane yari yararemye umuntu ataracumura. Ni muri ubwo buryo rero ndari ku muntu wese uteze amatwi iki cyigisho cya kabiri, kugira ngo abanze ajye kumva icyigisho cya mbere, kuko nibwo bizamufasha cyane kugira ngo yumve iki cyigisho tugiye kwiga. Imana iduhane umugisha rero, mbere yuko dutangira nk'uko tubimenyereye, mureke twicishe bugufi twambaze umwami wacu kugira ngo azabane natwe. Ndagushima mubyeyi mwiza, ndagushima mana yacu, nongeye kugushimira ibyiza byose dukomera. Muri aka kanya rero tugiye kwiga ijambo ryawe. Reka uyobore akanwa kanjye, uyobore intekerezo zanjye, uheze kirogoya zose z'umwanzi. Ikindi kandi mwami, umuntu wese uzumva aya magambo azabashe kumufasha, kandi abashe gutuma hari indi ntambwe atera, hari undi mwanzuro afata. Kandi twese nyagasani duhe kukwitegura bikwiriye, kuko ugiye kugaruka vuba bidatinze. Ibyo nkwambaje mu izina rya Yesu. Uyu munsi rero tugiye kureba noneho inzira ya kabiri. Inzira ya kabiri rero, uyu muntu yamaze kumva irarika ry'Imana. Irarika ry'Imana twabonye ko Imana ikoresha irarika ritandukanye kugira ngo uwo muntu abashe kumva iryo rarika. Irarika Imana ikoresha mu ijambo ryayo, mu bibwirizwa, mu mico y'abana b'Imana bahindutse, mu byago n'amakuba. Tukabibona n'ijwi ry'Imana rikomanga mu mutima, ndetse tukaribona n'ibitangaza Imana idukorera. Iyo umuntu amaze kumva irarika ry'Imana, yinjira mu itorero ritagaragara. Mwinjira mu itorero ritagaragara ry'abana b'Imana bafite guhamya kwa Kristo, ndetse ngo bitondere amategeko y'Imana. Uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe ibyo uwo muntu amaze kwinjira mu itorero ry'abana b'Imana, mu itorero rifite guhamya nk'ukwa Kristo. Mbese ni igiki noneho kiba? Ni igiki kigiye kuba? Uwo muntu ngo agira gutsindishirizwa, haleluya. Uwo muntu agira gutsindishirizwa ngo nta n'umwe, haleluya. Hano ari kutubwira ngo nta n'umwe kiretse abazaba baratsindishirijwe n'amaraso y'umwana w'intama hamwe n'ijambo ry'Imana ryo guhamya kwabo, nibo bazasangwa bakiranuka kandi ari abanyakuri. Nta nenge bafite cyangwa ikizinga cy'icyaha, nta buryarya bwababonetseho mu kanwa kabo. Tugomba kwiyambura gukiranuka kwacu, tukambara gukiranuka kwa Kristo. Haleluya. Ibyo tubibona mu butumwa bwatoranyije volume ya gatatu, page 380. Aha ngaha niho tubona ko mu by'ukuri umuntu uzabona Yesu Kristo ntabwo azaba afite gukiranuka. Reka mbabwire bya bintu umuntu yihandagaza ku karubanda akavuga ati nge sisambana, siniba, sinica, sindoga, akumva uko gukiranuka afite niko guhagije. Hoya, uko gukiranuka kwawe uvuga, uko kuntumva kuri umwere, uko kuntumva kuri mwiza, ntabwo aribyo bizatuma ugera mu bwami bw'ijuru. Ahubwo ugomba kubanza ukambara gukiranuka kwa Kristo, kugira ngo umuntu yinjire mu irembo yigishwe iby'i Karuvari. Haleluya. Uyu muntu ngo yigishwe iby'i Karuvari, akabona uburyo Yesu yihererejeho amahanga yose kugira ngo abe umuhuza wacu n'Imana. None ngo uyu muntu amaze kubibona, ngo uwo muntu ngo abasha kumva agize ishavu n'agahinda, amaze kurambuka i Karuvari akabona ko ibyaha bye yakoze ni byinshi cyane, ntaho bihuriye n'igitambo Yesu yatambye. Maze ngo wa muntu ngo arizinukwa, ngo akabona ko Imana ngo nta kintu avuze, ngo ndetse akabona ko ibyo yakoze byose byiza, igikorwa cyose cyiza yakoze, haba gufasha abarwayi, haba gufasha imfubyi, haba gufasha abapfakazi, haba gufasha abashonje, ibyo yakoze byose akabona ko nta kintu bivuze imbere y'Imana, kuko yabikoranye inarijye. Ngo abona ko mu by'ukuri nta cyiza namba yaba yarakoze, abona ko nta cyiza namba yigeze akora. Ngo icyaha kimwe kitihanwe ngo kirahagije kugira ngo gifunge amarembo y'ijuru. Ibyo tubibona mu bimenyetso by'ibihe ku itariki ya 17/1890. Reka nkubwire ngo icyaha kimwe kitishujijwe ngo kibasha gufunga amarembo y'ijuru. Ariko hari abantu bansetsa, ni ukuri bafata ijuru nk'aho bazaryituramo, cyangwa babona ko iby'ijuru bizabagwirira. Niba urara amajoro wigira diplome, niba urara amajoro wigira ikizamini cy'akazi, niba urara amajoro kugira ngo ugere ku mwuga runaka, utekereza ko iby'ijuru bizakwitura hejuru? Ndakubwiza ukuri, ntabwo bizakwitura hejuru. Hoya, hoya, ntabwo bizakwitura hejuru. Niyo mpamvu hano bavuze ngo icyaha kiticujijwe, icyaha kiticujijwe ngo kibasha gufunga amarembo y'ijuru.
ndagira mbabwire ngo icyaha kiticujijwe ngo kibasha gufunga amarembo y'ijuru. Ngo ikindi kandi ngo Yesu ngo yaje gupfira ku musaraba w'i Karuvari kuko umuntu atari gushobora gukizwa afite ikizinga na kimwe. Ni ukuvuga ngo ntiwashobora kujya mu ijuru ufite ikizinga na kimwe. Niyo mpamvu Yesu yemeye kuza. Akababwire bene data, hariho abantu batera blague ngo abantu ngo Imana ntizarimbura abantu, Imana ifite urukundo rwinshi. Wowe uri gutera blague uvuga ngo Imana ntizarimbura abantu. Abantu ntabwo izarimbura umuntu kubera ko igamije kurimbura umuntu, ahubwo izarimbura icyaha. Icyaha aho kizaba kiri hose niba kizaba kiri muri wowe kuko kiticujijwe, Imana izarimbura ngo uzagera n'icyaha wanze kurekura. Niyo mpamvu Kristo yemeye kujya i Karuvari kugira ngo abashe kugukiza icyo cyaha, abashe kukwambika gukiranuka kwe, maze uzabashe kuzamubona kuko nta muntu uzinjira mu ijuru afite ikizinga. Bene data, icyazanye Yesu ni uko ikizinga icyo ari cyo cyose kigomba kuvanwaho tukambara gukiranuka kwa Kristo. Ngo tubona ko umusaraba w'i Karuvari ari ikiguzi gikomeye bantu b'Imana. Ikiguzi nuva ngo ni ikiguzi gikomeye ngo kugira ngo umuntu abashe kubabwa gukiranuka kwa Kristo, kugira ngo umuntu abashe kubaho kutagira inenge iyo ari yo yose. Hano tubona ko iyo umuntu amaze kurabo kwa Kristo mu mutima we, uwo mukiza amuhesha imfunguzo eshatu zo gutangira urugendo. Uwo muntu amaze kurabo kwa Kristo, amaze kubona ibyo yamukoreye, amaze kubona ko ntacyo ari cyo, amaze kubona ko imirimo yose akora ataravuga ubwa kabiri, imirimo yose akora atarabasha kumva ko Yesu ari wo ubimushoboza byose, amaze kubona ko ari ubusa. Yesu arangije amuhereza imfunguzo eshatu. Iyo umuntu amaze kugera kurwo rugero, amaze kugira ishavu, amaze kugira agahinda k'ibintu Yesu k'ibyaha yakoze kandi n'ibintu Yesu yamukoreye, akabona ntaho bihuriye, arangije uwo muntu ngo Yesu amuha ifunguzo eshatu. Urufunguzo rwa mbere amuha kwizinukwa. Uwo muntu arizinukwa akabona ni mubi, akabona nta cyiza afite. Akakubwire nubwo Laodikiya yigira shyashya kumva ko nta batunzi, iratunze iratunganiwe, ariko uwo muntu umaze kugera kuri urwo rugero ngo arizinukwa akabona ntacyo ari cyo, akavuga ati Yesu we ibyanjye bimpindukiye ububore nk'uko Pawulo yabivuze na ko Daniyeli yabivuze, akavuga ati ubwiza bwawe iyo burebye n'ubwawe n'ubwanjye mbona ubwanjye ari ububore, nk'uko Yobu nawe yabivuze ngo ibyawe byumvise n'amatwi ariko noneho amaso yanjye arakureba. Nicyo gitumye nizinukwa nkaba nigaragura mu ivu. Reka nkubwire, iyo umaze guhura na Kristo, iyo umaze kubona iby'i Karuvari, ikitambo Yesu yagutambiye, ngo urizinukwa. Umva, urizinukwa ukabona ntacyo uri cyo. Reka nkubwire, ukabona ni wowe mubi ku isi, ukabona ko nta kintu ukeneye usibye Kristo. Hano baravuga ngo ubugome bwose bw'umunyabyaha bwo guhindanya amategeko y'Imana, iyo bugaragajwe n'umwuka wera bituma ashenguka umutima akababara cyane. Iyo ategereje yitegereza Yesu utagira inenge, iyo yitegereza Yesu utagira inenge arushaho kugira ishavu. Uwo muntu ngo agera ku rufunguzo rwa kabiri arirwo kwihana. Hari abantu babifata mu burayi, ugasanga umuntu ahagurutse nko mu iteraniro aragenda rwose aseka nta kibazo. Ngo kwihana ngo nibyo kwitonderwa, ngo kandi kwihana ntibinejeje kandi ntibisetsa. Ngo ndetse nta n'umwe wakwihana wakiha kwihana ubwe, nta n'ushobora kwihanisha undi. Reka nkubwire, ushobora kubona umuntu ari gusambana cyangwa umuntu ari kwiba ukavuga ati kanaka niwe watwaye iki kintu, ariko ajya kubona ukabona umuntu ararahiye avuye hasi arabihakanye. Kubera iki? Ntushobora kwihanisha umuntu, ndetse nawe ntashobora kwihanisha ubwe, kubera ko ntashobora kwiyemeza ibyaha atari Kristo, atari umwuka wera umuhatiye umutima we ngo umwereke igitambo cy'i Karuvari ngo umwumvishe amakosa ye. Ntashobora ubwe, ntashobora. Uzareba nk'ibintu byabaye nko mu Rwanda, nk'imanza zagiye ziba, dufate nka za gacaca cyangwa izindi manza ziba, ugasanga umuntu arabizi ko yakoze ikibi, ariko kubera ko nta Kristo umurimo ntabasha kwihana, ahubwo arashaka ibintu ibyo ari byo byose byatuma abasha kwiyambika gukiranuka kugira ngo yamere ikosa bikaba urubanza, ko adashobora akaba yanapfa ariko atabashije kugira gute kwemera ikosa rye. Ariko icyo si cyo ngendere, icyo ngendere ni ukugira ngo urebe Karuvari. Haleluya! Maze numara kureba Karuvari urareba ibyo Yesu yagukoreye, maze utangire wizinukwe, maze ngo wumve wizinutswe, maze Yesu nanone yongera guha urufunguzo rwo kwihana.
ngo turebe nanone ngo kwihana ngo ko mu buryo bw'Imana ni ukubabazwa n'ububi bw'umutima, si ukubabazwa n'uko ugiye guhanwa. Hari abantu benshi bihana kubera ko babonye igihano bagiye guhabwa, ukabona umaze kubona ko wibye ugiye guhanwa, wenda bagiye gushakira imyaka 20 cyangwa 30, uwo muntu akagenyeza akavuga ati rwose nimumbabarire, uko si ukwihana nyakuri mwene data bitewe n'igihano ugiye guhabwa, uko si uko kwihana. Nanone ngo hari ukwihana kutagira icyo cyo kumaze, nanone ngo ni ukwihana ngo utinya ibibi, ngo utinya cyangwa ukwihana umaze gufatwa utinya ingaruka z'ibyo wakoze bene data. Ugasanga nk'umuntu yari umuririmbyi, yari umudiyakoni, yari umubwirizabutumwa, amaze gufatirwa mu cyuho cyangwa amaze gufatwa yakoze icyaha runaka, kubera ko abantu bose babibonye, ugasanga wenda baba bagiye kumuha nk'igihano, ugasanga nabwo arihana. Uko si ko kwihana nyakuri, ukwihana nyakuri ni ukubanza ukizinukwa, ukareba Kristo ku musaraba, maze ukareba igitambo yagutambiye ukabona ko nta curicyo, maze uko niko maze ukabona ko ukeneye gukiranuka kwa Kristo, maze ukagira ishavu n'agahinda k'icyo cyaha wakoze, nibwo ugira intambwe yo kwihana nyakuri. Noneho hari urufunguzo rwa gatatu Yesu aguha, hari ukwatura ibyaha. Haleluya. Ngo utwikira ibyaha bye ntazabibabarirwa, ariko ubyatura akabireka azabibabarirwa. Haleluya. Iyo umaze kwizinukwa ukihana, Yesu aguha urufunguzo rwa gatatu rwo kwatura ibyaha. Haleluya. Ngo nta washobora kwatura ibyaha atari kumwe na Kristo. Ndagira ngo ubwize ukuri, bashobora guhonda ibuye bagafata. Hari ubwo nigeze ngira umwana kubona ibisambo bakubita, igisambo bakagifata bakagikubita, kera barakubitaga ibisambo bakabikubita, ariko batashobora kwemera icyaha yakoze. Kubera iki? Kubera ko atari Yesu atari muri we, kubera ko Kristo atari muri we. Ariko nagira ngo ubwire, iyo umaze kwizinukwa urihana, warangiza ukaba wakatura n'icyaha wakoze, ugasaba imbabazi. Ngiye kubereka ingingo eshatu zo kwatura ibyaha. Ingingo ya mbere, hari ibyaha byaturirwa Imana gusa. Ibyaha byaturirwa Imana ni cya cyaha wakoze, akaba ari Imana yonyine ikizi, kikaba cyane. Nuvuga ngo icyaha watekereje akaba nta wundi muntu wakibonye, akaba n'ikitarageze mu bikorwa, utagishyize mu bikorwa, icyo cyaha cyaturirwa Imana gusa. Urapfukama ukabwira Yesu, ukamubwira ati Yesu natekereje gutya, nagambiriye gukora ibi n'ibi n'ibi, none Yesu ngusabye imbabazi, kuko icyo kintu wakigambiriye ariko nticyageze mu bikorwa. Hari n'ikindi cyaha, hari n'ibindi byaha byaturirwa ababikorewe kandi bikaturirwa n'Imana. Reka nkubwire, niba warahemukiye mugenzi wawe ukaba waramwibye urwihishwo, ntawe ubizi, ntawe ubigeze ukubona, ariko nagira nkubwire icyo cyaha wakoreye mugenzi wawe ukagisohoza, ugomba kumusanga ukamusaba imbabazi ndetse ukanaturira Imana ko wakoze icyo ngicyo. Hari abantu benshi bavuga ngo no ngo se ngo baragira ngo iki mbimubwiye se noneho yamfata gute? Nkubwire, twamaze kubona ko mu cyaha kimwe kirahagije, mu cyaha kimwe kiticujijwe ngo kirahagije kugira ngo gifunge amarembo. Icya gatatu, hari ibyaha byaturirwa mu ruhame. Nkubwire, hari ibyaha byaturirwa mu ruhame, icyaha cyakorewe mu ruhame. Nkubwire, ukaba par exemple tufate nk'urugero, ukaba warwanye na kanaka, abantu bose bakureba, uramutuka, umukorera ibintu bibi, abantu benshi barenga babiri bahari. Nkubwire, icyo cyaha kigomba kwaturirwa mu ruhame. Ugomba gutumiza ba bantu babandi wakoze bibabireba, ukababwira uti mumbabarire, ukatura icyo cyaha, ugasaba imbabazi. Kuko nutabikora ntabwo bihagije, kwa kundi abantu bavuga ngo no mu byo birahagije, ngo icya mbere ni uko wowe n'Imana mwamwemeranywa. Ndagira nkubwire ngo icyaha cyakorewe mu ruhame cyaturirwa mu ruhame, ukacyatura kugira ngo Imana ibashe kukubabarira, kuko ibi ngibi ni nk'uko nababwiye, ntubasha kubyishoboza. Reka nkubwire, ntubasha kubyishoboza mwene data. Nubona unagerageza kubikora ukabona ntabwo bishoboka, ni uko Kristo atari muri wowe. Iyo Kristo ari muri wowe, ntutekereza ngo baragira ngo iki? Ntutekereza ngo mbese icyubahiro cyanjye mfite biragenda gute? Ntutekereza ngo ya nshuti yanjye izanseka? Ntutekereza ngo biragenda gute? Hoya, ahubwo urafite Kristo uri muri njyewe niwe uzashoboza, naho banseka nzatambuka ko Kristo azaba ari muri njyewe. Naho basuzugura nta kibazo, Kristo azaba ari muri njyewe. Kandi ngo naho byagenda gute, hari abantu bavuga ati niho byasaba urupfu. Ikankubwire, uzabona ubugingo buhoraho, kuko Kristo niwe wabigutegetse, kuko Kristo niwe waguhaye urwo rufunguzo. Uhumure kandi ukomere mwene data. Hano turakubona ko ibyo bintu ntabwo ushobora kubyishoboza udafite Kristo. Ibyo bintu ntabwo ushobora kubyishoboza udafite Kristo. Ariko ndagira nkubwire ngo iyo ufite Kristo, kwihana ntabwo bigora. Iyo ufite Kristo,
kankubwire byose birakunda biragushobokera ngo ikintu cyose kivugwe nk'uko kiri mu izina nubwo ingaruka zaba urupfu cyangwa kwishyuzwa ibirenze ibyo ufite ugomba kugira gute kuvuga icyaha uko kiri hari abantu bavuga icyaha bagikikira kuba ati nabikoze kubera ngo ariko rwose byagenze gutya kubera ko hoya ubwo ntabwo uragera ku murongo wo kwihana ntabwo uragira umurongo wo kwatura reka nkubwire ngo icyaha cyaturwe ngo kivugwe uko kiri nta guca ku ruhande nta gukikira bene data turi mu bihe bya nyuma Yesu umwami wacu ari bugufi cyane Yesu wacu aragarutse ari bugufi kandi tumaze kubona ko icyaha kimwe kitigeze cihanwa kitigeze cicuzwa kibasha gufunga amarembo y'ijuru ntuzabashe kwinjira mwene data impamvu Imana yemeye ko aya magambo akugeraho ni ukugira ngo ubashe kwisuzuma urebe bya bindi wakoze bizwi n'Imana gusa urebe bya bindi wakoreye mugenzi wawe umusaba imbabazi urebe bya bindi wakoreye mu ruhame wirukanke wihute kuko imbabazi z'Imana zigiye kurangira Yesu agiye guhaguruka ku ntebe y'imbabazi shuti ntutindiganye kuko Yesu ari bugufi cyane ubyature usaba imbabazi naho baguseka naho byagusa urupfu ndakugira ngo ubwize ukuri ko Yesu azakuzura ku munsi w'umuzuko ndagira ngo naho byagusaba ibya mirenge uzakora icyo Yesu agusaba Yesu ibindi byose azabyirengera ntabwo ndi bwizimbe mu magambo tugiye gusenga ubutaha tuzareba iki ni cyigisho cyiza cyane uburyo umuntu noneho ngo uburyo umuntu ashobora kubabarirwa ibyaha bye icyo ni cyo cyigisho tuzakurikizaho ariko ndashima Imana ku bw'aya magambo tumaze kwiga mwene data uwo nteza amatwi ntutindiganye Yesu aracyicaye ku ntebe y'imbabazi ariko ari hafi guhaguruka ntutindiganye mwene data ntutindiganye kuko icyaha kimwe cyonyine kiticujijwe gifunga amarembo y'ijuru shuti kankubwire kuba Yesu yaremeye kuza ku isi ntabwo ari blague reka nkubwire iby'Imana ntabwo ari blague iby'Imana ntabwo ari imikino hari abantu bazi ngo iby'Imana ngo ni imikino ngo Imana ntabwo izari reka nkubwire iby'Imana si blague Yesu yari afite ibizima n'abakuru yari afite abakerubi n'abaserafi bamusingizaga kandi bamuhimbazaga ariko yafashe umuntu amugira seriye yajya ntekereza nti se mana umuntu amaze gucumura kubera iki utamuvanyeho ngo ureme ikindi ubureme ikindi kiremwa ariko kubw'urukundo Imana ikunda umuntu ntigeze imuvanaho ntigeze imusibanganya ngo amateka ye yibagirane ahubwo Imana yemera kuza hano mu isi arya nkatwe agenda nkatwe ndango nabivuga ngo byumve ntabwo ushobora kubyumva ariko Imana ibigira seriye iza hano kugira ngo ibashe kuguha ubutungane kugira ngo ibashe kuguha gukiranuka kwa Kristo niyo mpamvu bene data nta mikino ntabwo ari blague iby'Imana biri seriye niba Yesu yarabigize seriye nawe ugomba kubigira seriye reka mbabwire tumaze kwiga ibintu byiza cyane byiza kwinjira mu itorero ry'abana b'Imana itorero ritagaragara twamaze kubona ko Kristo abasha kugutsindishiriza ukabona ko we nta kintu uvuze twamaze kubona ko Yesu iyo amaze kwinjira muri wowe ugiraga agahinda n'ishavu k'ibyaha byawe ukumva urizinutswe twabonye ifunguzo iyo umaze kwizinukwa umaze kureba ikaruvari umaze gusobanukirwa n'iby'agakiza twabonye ifunguzo Yesu aguha icya mbere ni ukwizinukwa icya kabiri ni ukwihana icya gatatu ni ukwatura ibyaha kwatura ibyaha tubibonye mu bintu bitatu nanone hari kwatura ibyaha wakoreye Imana gusa ibya bindi bitagiye ku mugaragaro cya cyaha wakoreye Imana bya byaha wakoreye Imana nta wundi wose wundi wabibonye ntabwo byagaragariye abantu icyo ngicyo ukabyaturira Imana ugasaba Imana imbabazi no kwatura icyaha cyangwa ibyaha wakoreye bagenzi bawe nabyo ugomba kubyatura ugasanga mugenzi wawe ukoreye nabi ukamusaba imbabazi ibyaha byaturirwa mu ruhame ibyaha byaturirwa mu ruhame rero nta bindi ibyo byaha ni igihe wabikoreye mu ruhame reka nkubwire niba warishe abantu bakakubona uri kwica reka nkubwire ugomba kubyatura ugasaba imbabazi niba wararoze abantu bakaba bizi ko ari we warogeye kanaka ugomba kubyatura ugasaba imbabazi reka nkubwire ibyaha byakorewe mu ruhame bisabirwa imbabazi mu ruhame reka nkubwire irengagize reka nkubwire gira guca bugufi mwene data irengagize baragira ngo iki irengagize ngo baranseka irengagize icyo cyubahiro cyawe kuko mu minsi iri imbere bizaba bikomeye ngaho Uwiteka agushoboze kandi Uwiteka akugirire neza aguhe kumva umuburo we shoboka nibyo nkwambarije ubuntu mu izina rya Yesu amen mureke twicishe bugufi dusenge ndagushima Yesu kubw'amagambo meza tumaze kwiga dushoboze uduhe gufata umwanzuro kano kanya mu izina rya Yesu amen amen